Impuruza ni igikoresho mu rugo rwawe cyumva umwotsi. Mu bisanzwe bivuze ko hariho umuriro. Mu gihe imiterere n'ubunini bwazo ishobora gutandukana, mu bisanzwe ni diski ndoya ya plastike yashyizwe ku rusenge rwawe isakuza cyane mu gihe yumvise umwotsi. Buri mwaka muri Amerika, abantu bagera ku 2000 bapfa bazize inkongi y'umuriro. Amenshi muri ayo mazu ntabwo yari afite ibyuma byumva umwotsi cyangwa ibyuma byo byumva umwotsi ntibyakoraga. Kugira ngo umenye neza ko impuruza yawe ikora, kanda kandi ufate buto ku gifubiko cyayo. Niba impuruza ikora, izasakuza bikomeye mu gihe ufashe buto. Niba nta majwi iyo ukanze ugafata buto, cyangwa ukaba wumva ijwi rihora rivuza mu rugo rwawe, ibi bivuze ko idakora kandi ugomba gusimbuza bateri. Kugira ngo usimbuze bateri y'impuruza, ushobora gukenera kuyikura ku rusenge kugira ngo ubone icyumba cya bateri. Umaze kubona bateri, kura bateri ishaje hanyuma uyisimbuze. Iyo bateri nshya irimo, kanda hanyuma ufate buto yo kugerageza kugeza wumvise isakuje byerekana ko ikora. Noneho usimbuze impuruza ku rusenge. Mu mazu akodeshwa, ni ibisabwa na nyir'inzu gushyiramo impuruza ikora. Ushobora guhamagara nyir'inzu niba impuruza yawe itera urusaku ruhoraho kandi bazagusimburiza bateri. Niba uri nyir'inzu uba mu ntara ya Cuyahoga, Lake Geauga na Ashtabula, ushobora kwakira impuruza y'ubusa kandi igashyirwaho ku buntu. Ku bindi bisobanuro, vugana n'umukozi ugushinzwe cyangwa uhamagare 2156 3651 5535.